Dr. Felix Nshimiyimana abandi umuganga w'ikipe y'igihugu amavubi. Uyu munsi tugiye kureba ku mirire muri rusange y'ikipe y'igihugu hano muri Côte d'Ivoire. Duhere mu gitondo uburyo babategurira ndetse na hano saa sita mu mafunguro ya saa sita ndetse na nimugoroba. Okay, murakoze cyane kuri icyo kibazo. Ku bijyanye n'imirire, abakinnyi b'ikipe y'igihugu bagomba guhera kuri breakfast, ari ryo funguro rya mu gitondo, bagomba gufata ku isaha ya saa mbiri nyuma y'ikiruhuko cy'amasaha ageze ku icumi, ko tubaha umwanya munini wo kuruhuka. Rero nyuma y'amasaha agera gutyo agera ku icumi, nta kintu umuntu yafashe mu gitondo. Ifunguro rya mu gitondo turifata nka essence, donc niho baba bagomba kubika imbaraga zose ziri bubafashe muri activities ziri bukurikiraho z'umunsi. Ubwo rero ku mafunguro y'umukinnyi n'ubundi nta wataniye no ku mafunguro y'indyo yuzuye ibisanzwe, igizwe n'ibice bitatu ari byo bita ibiterambaraga, ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara. Ubwo rero nkatwe tugiye ku rugero rujyanye n'abakinnyi, hagomba kusanga ifunguro rya mu gitondo ryibanze cyane ku bintu bigizwe n'amata, les produits laitiers, za yawurti, amata, babiririshe donc bifite za calcium n'ibindi ni na za protein. Tukagira n'ikindi kiciro suko na pelle céréale. Les céréales ni nka za porici n'ibindi nk'ibyo, nabyo tufata mu bitera imbaraga. Noneho akabamo no na n'imbuto hamwe ni kao ni byayi, imigati, donc abari indyo yuzuye rwose. Hanyuma ubwo murabibona biraboneka hano muri Côte d'Ivoire, ntaho mujya mugera wenda mukagira imbogamizi yuko ibyo byose bituzuye bitaboneka? Oya, biraboneka cyane, ko mbere yuko tuza tuba turi en contact na hoteli tuzabamo, ku buryo tuboherereza menu, ku buryo byose dusanga biteguye. Murumvikana n'ababibakorera, kuko hari amakipe ajya yitwaza n'abagabo ugasanga n'abatetsi ugasanga bafite abantu benshi babatekera. Mwebwe murumvikana uko babitegura mu gikoni, barabibakorera ibyo mwifuza? Barabikora, cyane cyane niyo mpamvu tutajya muri hoteli zibonetse. Usanga ikipe y'igihugu ijya muri hoteli nibura y'inyenyeri nkenye, ku buryo serivisi yose ukeneye ibigomba kuboneka. Ariko natwe akazi kacu kaba ari uko kubaba hafi kuva mu gitondo kugera nijoro, nta kintu bakora tutari kumwe. Hanyuma noneho tugiye ku ifunguro rya saa sita tuvuye kuri petit déjeuner, ifunguro rya mu gitondo ryo riba rigizwe n'iki? Ifunguro rya saa sita naryo ni ifunguro rikomeye cyane, usanga cyane cyane twibanda kuri za ngingo eshatu nakubwiye, cyane cyane ku imyitozo myinshi dukunda kuyikora ku mugoroba. Usanga rero twibanda ku bitera imbaraga. Ibitera imbaraga tugiye mu rugero, usanga harimo nka par exemple nk'ibintu by'umuceri, ibintu by'amapate, za spaghetti, ibintu nk'ibyo. Ibyo ngibyo bikagira n'izindi avantage, uretse gutera imbaraga n'ibiryo bidatinda mu mubiri, ku buryo digestion yabyo iba yoroshye kandi bikagira vuba vuba. Twava kuri ibyo bitera imbaraga tukajya noneho kubyubaka umubiri. Ibyubaka umubiri ni bya bindi dukunda kwita za proteine. Za proteine rero dukunda kubibona mu nyama. Mu nyama nko mu nyama zitukura, mu nyama cyane cyane z'umweru plito, nizo dukunda kwibandaho. Inyama z'inkoko, inyama z'ifi, kuko nazo umwihariko wazo, nazo ntabwo zitinda mu nda, digestion yazo irihuta. Ubwo rero tukahita tujya no mu byo bita tufate nk'ibi ibyo bita le feculent ni handi tubona, naho ibijyanye n'amaseriale, naho ibintu by'imiceri, ibintu by'ibirayi, le banane, donc ibitoki, ibyo byose bigomba kubonekamo. Noneho tukajya ku kintu cyihutirwa cyane kandi cy'ingenzi bita imboga. Imboga ntabwo zigomba kuburamo, kuko niho naho mu mboga tubonamo le leguminaise, tubonamo ibyo biterambaraga, ibyo byubaka umubiri n'ibirinda indwara, donc bizamura ubudahangarwa, bigomba kubonekamo byanze bikunze. Tuketa tujya no ku mbuto. Imbuto nka dessert zigomba kubonekamo, kuko nazo zibafasha kugarura za vitamine, kugarura n'ibindi byo baba batakaje, donc bigafasha muri recuperation.
ubwo rero ntago twavuga mu byo kurya tutagiye mu byo kunywa kuko mu kintu kihutirwa ku mukinnyi aba yatakaje amazi menshi mu gutakaza amazi menshi rero abagomba kongera kuyasubizamo ubwo rero tubaha ibyo kunywa byinshi bitagizwe ariko na les boissons gazeuses dutoto nk'ama fanta ntaba yemewe donc bashobora gufata za jus de fruit ziba ziri frais zita zitarimo amasukari bongeyemo ariko icyo kunywa cyambere nicyo bita amazi baba yafite no mu byumba byabo ariko na hano muri restaurant abagomba kuyabona kandi ahagije na amasaha ngahe hagati ya petit déjeuner ndetse n'ifunguro rya sasi okay ubundi petit déjeuner tuyifata sambiri sambiri kandi tukayifatira rimwe haba staff haba bakinnyi kuyifata kandi n'itegeko buri wese abagomba kuyifata none ku ifunguro rya sasita biterwa iyo twakoze nk'imyitozo mu gitondo dushobora kuyifata sasita en principe ariko twatinze ntago turenza sasita n'igice hagati ifunguro rya sasita noneho n'imyitozo haba hagomba kubamo amasaha ngahe byibura hagomba kubamo amasaha nibura atatu y'abakinnyi bamaze gufata ifunguro banywa amazi noneho bakajya mu byumba byabo bakaruhuka ikiruhuko kiri strict kugira ngo baze kujya ku myitozo nibura ashize nk'amasaha atatu ntabwo bigenda na se n'ingano y'ibyo umuntu ashobora kurya kuko arushobora kuzuza isahani arushobora kurya dukeya nta hari urugero wenda mu conseil umukinnyi kutarenza cyangwa se kutajya munsi okay amahirwe tugira n'abakinnyi benshi dufite usanga imyaka bamaze bakina n'abakinnyi bamaze kuba abaprofesiyoneli muri ibyo byose twavugaga ariko bikaniyongera ku byo nababwiye haruguru bijyanye n'ubwoko bw'ibiryo tuba twateguye ubwoko bw'ibiryo twateguye nashatse kuvuga ni bya biryo bigira indigestion facile rapide donc bidatinda mu gifu kuryo ibyo yarya byose ingano yose yafata nyuma y'amasaha atatu abashobora gukora imyitozo nta mbagamizi tujye ku mugoroba rero noneho muravaria murahinduranya bigendanye n'ibya saa sita cyangwa kubera ari ku mugoroba barangije imyitozo haba hari ifunguro ryihariye bagomba gufata okay urakoze cyane kuri icyo kibazo cyane cyane hari hagati y'ifunguro rya saa sita n'irya nijoro iyo barangije imyitozo kuko imyitozo akenshi tuyikora hagati y'iminota y'isaha n'igice n'amasaha abiri rero cyane cyane ko nk'imyitozo itegura matche aba ari imyitozo y'imbaraga batakazamo amazi menshi batakazamo ibyubaka umubiri byinshi rero hagati y'ifunguro rya saa sita n'irya nijoro dushyiramo ikintu bita collation collation ni nakantu nakwita ni nk'ifunguro ritoya bafata riba rigizwe n'imbuto n'amazi menshi na jus kugira ngo hagati aho babe bagaruye za mbaraga baba batakaje none baze kongera gufata ifunguro rya nijoro mu masambiri z'ijoro bameze neza naho ifunguro rya saa sita n'irya nijoro ibirigize je dire principe ziba ari zimwe ariko tuvaria ibi bigize ntabwo ifunguro ryaza risa n'irya saa sita terike ahubwo hahinduka tugenda duhindura ibirigize ariko tudahindura principe byandi bitera imbaraga ibyubaka umubiri ibyo kunywa byinshi donc les glucides les protéines hamwe ni n'amavitamine ariko tutibagirwa nibyo kunywa bigarura amazi baba batakaje basoje ifunguro ry'umugoroba rero umukinnyi abagomba kuryama nyuma y'igihe kingana iki abagomba kuryama amasaha angahe okay murakoze cyane ifunguro rya nijoro turifata sambiri noneho nyuma yo gufata iryo funguro no gufata ibyo kunywa bigizwe n'amazi bafata isaha n'iminota mikeya kuko ku isaha ya saa tatu n'igice buri mugoroba bakora stretching hamwe na preparateur physique kugira ngo bongere babananure imitsi bajye kuryama donc bameze neza noneho tukabaha n'umwanya wo kuganira hagati yabo ariko ku isaha ya saa yine bagomba kuba bari mu byumba byabo baganira ariko ku isaha ya saa tanu buri mukinnyi wese abagomba kuba yafunze telefone ye aryamye akaruhuka kugeza ku isaha ya saa mbiri twongera guhurira kuri petit déjeuner ariko hagati aho n'ubundi niyo tuvuye mu myitozo babayemo n'izindi activite cyane cyane amaactivite ya récupération
cyo giye bamaze gufata ya collation nakubwiye tugira mu mwanya wo gukoraza ice therapy since ko nayikubwira ni barafu bajyamo kugira ngo zamvune ntoya ntoya babagize kubera ama contact zibe zakira batiriwe bafatiye imiti noneho akabaho n'umwanya wo guhura n'abaganga kuba bakeneye massage kuba bafite utubazo twari two duto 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 kugira ngo natwe dukorwe muri cyo gihe ariko ku isaha ya saa tanu nta mukinnyi n'umwe ugaragara hanze bose baba bari mu byumba byabo ndetse baryamye ko na telefone ntago babazemerewe reka nsoze nkubaza kuri iki gice cy'imirire muri rusange nta muri nationale turumva ko muyiha gace ariko mu maclebe nta bisa nkaho batabiha gaciro hari n'abakinnyi bahurura ku kibuga uwo munsi batazi ibyo bariye iki gice kivuze iki ku mukinnyi muri rusange cyane ko abantu benshi batabyumva navuga ngo babica amazi urakoze cyane kuri icyo kibazo ku icyo kibazo très important ubundi burya ku kintu cyitwa nk'abaganga b'amakipe ntabwo ugomba gutegereza ya mvune ko izaza ngo uyivure hari icyo bita prevention ya za injuries niyo izamo ibi byose twavugaga ese umukinnyi yariye gute ese umukinnyi akoresha foma ku gipimo kingana gute ibyo ni ibintu biri très important ku mibereho y'abakinnyi rero nge nubwo ndi n'umuganga wa w'ikipe y'igihugu ariko ndi na membre wa commission medicale muri Ferwafa dufatanyije n'ubuyobozi bwa Ferwafa turateganya kuzakora amahugurwa azaba arimo abayobozi b'amakipe azaba arimo abaganga b'amakipe na ba team manager b'amakipe kugira ngo tuganire kuri izi principe cyane cyane za prevention za injury tuzaganira ku kintu kimirire y'abakinnyi tukazanaganira no ku kintu cy'ubutabazi bw'ibanze first aids donc ayo mahugurwa arateganywa ndetse bikunze akazaba mbere yuko shampiyona itangira